Yes, nibyo agaciro kenshi cyane kongera kuza kubana namwe kandi nibyo kwishimirwa ubwo tubasanze muri amahoro turabashimiye kandi mahisemo neza kuba mwarakanze subscribe ni byiza cyane wowe udukurikira ubuzima butarimo kugenda neza komeza ukore kandi unasenge ibindi biraza kugenda neza uyu munsi n'uyu munsi ejo n'ejo nta wamenya isaha yawe yagera ubundi ibintu bikagenda neza ni byinshi rero mbazaniye munyemerere tubyinjiranemo ntaza kugira umwanya munini uwo kuryongora gusa nanone mbere yuko ngira icyo mvuga cyangwa se ngira aho nerekeza reka mbanze nkubwire ko ubu ngubu urashobora kumva indirimbo ya ekipe ya Rayon Sport indirimbo nziza ya Twizeyman Donatien ni indirimbo ya Rayon Sport rwose urajya kuri YouTube uyishake cyangwa se uce muri description y'iyi nkuru ubundi uyumvire iyi ndirimbo nziza ya Twizeyimana Donatien ni indirimbo ya Rayon Sport ushobora gucuranga Rayon yawe yatsinze uraza link uyikandeho rwose muri description y'iyi nkuru ndetse kandi ndirimbo urashobora kuyisanga ku mbuga nkoranyambaga zacu zose dukoresha ndetse no kuri YouTube channel ya Donatien Twizeyimana ubwo nibwo butumwa narimba afite yabareyo rwose muve ku ndirimbo za basogokuru mujye ku ndirimbo z'abajene ya Rayon Sport ni byinshi rero birimo biravugwa we natuvuye ku ibyo by'iyo ndirimbo nyine mugomba kugenda muyishaka ngutyo ariko nanone reka nze twinjirane muri Rayon Sport ngo nakomeje kugenda mbibabwira muri Rayon muri Rayon Sport rero umutoza ya Menzelfani mbere ko ahaguruka hariya iri muri Libya ibengazi hari amagambo yatangaje kuri ekipe bagomba kuzacikira n'ubwo ndavuga arahira bengazi aya magambo na yahe gusa ya Menzelfani ni umuhanga nanone kandi uwitwa Youssef Labe nibyishimo bikomeye rwose ese ari mu bihe byishimo ndaje bikuvire imuzingo ekipe ya Rayon Sport muri Libya ku munsi w'ejo naho yakoze imyitozo nk'ibisanzwe gusa kuri uyu munsi wa gatandatu baraza kugenda bahaguruka bagaruka no mu gihugu cy'u Rwanda bagomba bitegereje ko bazagera ku munsi w'ejo ku cyumweru nta gihindutse ndetse na arahira bengazi nayo ikareba uburyo ihaguruka mu minsi iri imbere kasaza gukina umukino ku itariki ya 24 z'uku kwezi kaza imeze neza cyane ngurutyo bimeze nibyo ngiye kugenda nkuramburira ariko nanone muri iyi nkuru turaza kwikoza muri APR Football Club gusa nanone sinakwibagirwa ko hari abantu benshi baba baduhaye ibitekerezo byanyu turabibona kandi tugerageza kubisubiza tukabirayikinga tukabikunda iyo rwose duhaye igitekerezo cyiza kandi cyubaka murabizi ko dufite gahunda yo gusoma ibitekerezo byanyu cyangwa se na bamwe mu batwandikiye hano nyine bageze icyo batanga ku nkuru tuba twabahaye umunsi ku wundi uwitwa Junior Irahari ibitekerezo byawe byose twabibonye ku nkuru zacu wabonye aho bageze ati turagukunda hano I Kigali reka nkubwire ngo natwe turagukunda wabwiye kandi ubwo nyine ni igitekerezo wari watanze kuri ya nkuru igira ati umutoza wa Rayon Sport agaritse ekipe y'abarabu byinshi cyane nyine naho nanone waje urongera agaruka ubwo ndavuga ku bitekerezo bya Junior Irahari yagize ati cyakoza urabizi turagukunda I Kigali ni kuri ya nkuru kwitwa gizati birutirwa irije umutoza wa Rayon Sport atangaje amagambo akomeye nyine kuri ekipe y'abarabu uwitwa Edward Ihimani hageze yitwa Edward Ahimani hageze yatanze igitekerezo kizo rwose tubwira ngo amarozi ntakwiye muri ekipe y'intangarugero ubwo nyine ni amarozi yavugwaga ku ruhande rwa APR Football Club muri babakozi bayo bafunzwe tugiye no kugenda tugarukaho muri APR Football Club ni ibitekerezo byinshi uwitwa The Rock nayo ibitekerezo byawe twabibonye rwose mukomeze mutangiye ibitekerezo byanyu kuri Vrete TV bitugeraho ndetse n'abandi benshi ntabashije kubisoma nakomeza kugenda tubiraranganyamo amaso rwose tugende tubatera ayambo ndetse n'abahereye muri Zambia ibitekerezo byanyu tugenda tubibona
umunsi kuwundi. Reka tubanze twerekeze muri APR Football Club mbere yuko tugaruka muri Rayon. Muri APR Football Club bagize batya basohora itangazo, bagize ati mu rwego rwo kwirinda umuvundo mu gihe cyo kwinjira muri stade ku mukino wa APR Football Club na Pyramid, turasaba abakunzi b'umupira w'amaguru by'umwihariko abakunzi ba APR Football Club kuzinjira kare muri stade, kuko izafungurwa saa 5 zuzuye ifungwe saa 9 zuzuye. Ati murakoze, n'umukino nyine uzabuza na Pyramid uzabera kuri Kigali Pre Stadium ku isaha y'isaa 9 ni ngutyo bimeze ku munsi wo ku cyumweru. Nako kandi ku munsi w'ejo ekipe y'igihugu y'u Rwanda y'abagore yakinaga umukino wa gicuti aho n'igihugu cy'u Burundi aho yatsinzwe igitego kimwe kubusa. Rero amakuru mashya muri APR Football Club yuko abakozi ba APR Football Club bashinjwa gushaka kuroga abakinnyi ba Kiyovu Sport, basabiwe gufunga imyaka 3 no gutanga ihazabu y'ibihumbi 500 by'amafaranga y'u Rwanda. Ubwo ndavuga mupenzi Eto warushinzwe kugurira abakinnyi iyi ekipe ya APR Football Club ndetse n'abandi babiri nyine bari ibafatanyije muri ibi bikorwa bitari ibyiza nyine bakoze rwose. Ndetse icya mbere n'ubuyobozi bw'iyi ekipe ya Sport bwa APR Football Club chairman rwose wa APR Football Club ni nawe yagize icyo abivuga bwo mu kiganiro ni tangaza makuru. N'ubwa mbere nyine ubuyobozi bwa APR Football Club bwari bugarutse kubyo aba bakozi bayo bashinjwa. Kurekaje muri ekipe ya Sport, rero muri ekipe ya Rayon uwitwa Youssef Labe. Youssef Labe arimo arabyinira ku rukoma nyuma yuko imikino yimuriwe hano mu gihugu cy'u Rwanda yose, haba ubanza ndetse no kwishura. Ni nyuma yuko rero yarakuwe kuri liste, yuko rwose yakuwe kuri liste kubera ikibazo cy'imvune yabagomba kwerekeza muri Libya kubera ikibazo cy'imvune nyine yagiriye ku munsi wa gatatu wa championnat. Rero ibyo biza gutuma atagenda nabandi muri Libya guhangana na ekipe ya Ibengazi nubwo bitaje kugenda bibahira. Ubu rero ari mu byishimo bikomeye nyuma yuko imikino nose izamwe hano mu Rwanda ndetse ikazaba ikinwa yarakizwe neza, dore ko arimo kugenda kurikiranwa n'abaganga akaba arimo kugenda akoma rutende rwose. Ubu ngubu ameze neza cyane. Uwitwa Magadam Abakari arongera asubire ku gatebe se Youssef Labe agaruke mu kibuga, gusa nanone nyine bagomba gusangira imyanya nk'ibisanzwe. Reka ibyo Youssef Labe tubiveho, reka twerekeze ku magambo umutoza Yahumuy Rufani yatangaje kuri iyi ekipe y'Abarabu, aho yagize ati binyuze mu nyine aho yagize ati nabonye ko bize byinshi kuri ekipe yacu kuva ku mukino wa mbere twakinye na Vitaro kugeza ku mukino uheruka, ariko nange nzi byinshi kuri iyi ekipe. Ni ekipe nziza yaguze abakinnyi batandatu barimo myugariro uheruka w'umunyamisiri. Ni imikino ibiri ikomeye, ntabwo ari imikino izatworohera i Kigali, ariko tuzakora ibishoboka byose tugere mu matsinda duhagararire neza abakunzi benshi ba Rayon Sport. Umutoza Amatsinda Rufani wa Rayon Sport rwose agaruka kuri iyi ekipe, ni ayo magambo yaje kuba ayitangaza mu bigaragara nawe yagize umwanya munini uhagije wo kwiga iyi ekipe y'Abarabu.